urakagira Imana n'imanzi nyakubahwa burugumesitiri w'amagambo. Abantu batari baherutse kumva ijambo burugumesitiri w'amagambo wavutse none muri iki kinyejana mu muhamashyi. Mu byiza dusangiye mu Rwanda harimo n'inka. Rwema rero nkunda inka kandi reka nzikunde, zarandeze zasibye kumbyara ariko zirankuza. Abakunda inka mwese mu ntizi ibiganza turashimira n'amazina. Izo nizo zitumye tubona igikobwa. Mama ikiriza boro, nyemerera uduhere fisi ikaze mubanze mwicare. Fisi inshuti yabeje, tubwirire inyange umunyana umunyura beza, utihumura uko inyana za nyina zirahari uzakomeza umukamisha. Izo mbabwira ni izabye zo twabakwereye inyana ntitwari kubakwera imbyeyi ntitwakwaga umusumbakazi. Nizibyara amariza muzazita kandi zizahuza n'izindi. Ishimabide mu ruhimbi mpamagara n'icyogera ikitaba n'ingoga ngoma ya Karinga nzakurata. Mwino nyamibwa isumba imitwe y'ahandi twigendera u Rwanda. Umwami yatanze umwanya wabonetse kwa Kigeli. Mama mpinga nzima yabyaye Kibanda ndende ya Rukinyankumi. Mwashange zavumereye umutara umutana nko kwiza ibitugu. Ndi muri Kigali nanga kuba ikigarama ngo nkunde nganira inyamibwa abagabo baganira imanza. Imara mwaga ni ndende hindi maboro nk'iya Kirima. Burya bahamagara n'ubwuzi kitaba n'ingoma n'iya Kigeli. Yarayiboneye umwami umurwa wa Kigali ayihamagara n'ubwuzi nkitaba n'ingoma ingoga ya Karinga nzayirata. Ngwiyo manzi nimara bworo burya n'indaharanwa niyo abagabo basingiza mu rugo rw'ingabo nziza. Nihamagarwa mu birori by'intwari ngo ikunde yerekana umudari ideteje impeta ku mahembe. Izo zisa n'abari b'i Rwanda burya n'izimana yagize imanzi ku munsi uca urubanza ngo zizaza imbere zerekana umugemo mu bigeri by'abageni wangenge. Siyo bashyikirije inkoni, siyo bahamagaza inkonji ngo bakunde bayituze mu bukunde. Ahubwo niyo bacuranga mu birori bakanga kwicutsa nk'ibinyoma. Burya nimara mwaga n'imanzi ya Kigeli ihamagara n'ubwuzi kitaba n'ingoma n'iya Karinga. Burya iringaniye n'ingabo nziza yaraye yujuje ibirori. Iyo manzi imara bworo bigere mu muryango barakunda bayumva n'ubwuzi ngo n'iya Kigeli. Ntimuhumure burya si iya Kigeli kijye mu Rwanda ahubwo n'iya Kigeli kijye mu Rwanda. Niyo Imana yagize ruhakamanzi mbonye ko imaze kuziherana. Ntimuhumure maze duhamagara b'imitwa bakunde bazi imitwe yose. Turebe izo ngeri ko zahuza n'impugu zose. Impumbirajana bakayiririmba nkabona ko ntayayisumba umutwe. Mbonye ko imaze kuzitega ndakunda ndayihamagara icyogere maze rakaruruka imanzi baramwaga. Mbonye ko imaze kuzogereza ndakunda nyisingiza ntabigo baturahamagara iherwemo rw'imanzi. Ntimuhanga amaso igitaramo murebe urwambariro igiye gusohoka burya n'iya Rwema ni ikirezi kizirenze. Batitubwire twumviza hereza impaka barasi burya n'Imana ijya kwirema ntiyigeze ikirema aho gara kuziharira impaka hasi bizakundi zicutsa n'indizaho. Batoyada ntimurebe iyo ngisohotse urwambariro burya bari baje bishongoro bayiteze ibiti kibikandagira biraturika bayitegaga amabuye akandagiye nuko amazi. Ntimwirebe Imana yagize imanzi burya n'imparabanye idashyikirwa n'abanyabinyoma n'ihinguka mu rugo rw'ingabo. Niyo bagize impotore ni umunyana uherutse ibwami. Niyo badaharuka kureba mu birori abayikumwe bayisingiza batabigwanya nkihamagara bahinduka igiti kiri ngo bakunde barebe iyo manzi imara. Ntimuhumure burya nyikamira abakobwa ikabarinda kugumirwa nayo ikamira abahungu ikabarinda igihunga. Batugize ngo iki n'Imana ijya kwirema ihagaze mu ruhanga ivunjagira inziga z'amasine ku masigwizo rw'irungu ku rwakana kanita ku rukondo rukondakonda ku mutaka isegura imisengo misayo igakunda ikabisina idasegurwa. Burya n'icyariho kicyankanika yitambuka baratigita. Abazanye utumasa tujya kuyimosa duhera mu nkakamano idukandagira ku mapupu amapunda bagwira mu biganza. Mbonye ko bamaze guhinduka ikinkebere ndavuga ntimuhumure maze nze mbereka igihumure zinyamibwa imanzi yagize inkaka ntishyikirwa. Batoye yitubwire twumve ntidayikunda inyamibwa y'abeza isa nk'umurero urera abana. Iyo nabakamiye ntibarwara bwaca isa nk'icyariho cyankanika. Iyo nikamiye abahungu nta
isa nk'igizaboro iyo nakamiye abasaza nta gususumira ni ikigenge kigenza ubwiza bw'imparabanyi burya ni igisumba mitwe y'ahandi burya gikunda ko gikamira abakecuru hehe n'ubukoca zatumye kugira ibyiza aha bambwiye ngo hari amasaha asatira amasahane ngo ariko ngo n'abavubyi bavubiye ikirere ngo hirya y'ejo amasahane ntiyagibwaho batonyangirwa nyakiriya mpinira akagira ibyiza umpaye icupa risa n'ibyiza ariko rwemo rw'umuhungu nkundi bigenda mu mikerenge nibyo bigwa ntibituruke n'itirizo reka ntereka ava ngaha maze unyemerere kandi icyo wampaye nacyo singisiga burya ndi gato gato ariko sindi umugabo muto wasiga impamvu yahawe ngira amaboko magufi ntabwo arakora iyo ntatumwe nk'amaremare ya bene ngango maze ureke mbanze niyereke data umuhungu muzira guhunganya ubutumwa nze kugaruka nk'umwana w'i Rwanda ariko kandi ntaratsimbura ibirenge burya batahira tugira Imana ku munsi w'amateka Uwiteka yitegereje isi arayireba asanga isi ituwe n'abantu benshi kandi batandukanye mu ngeri ikagira abakire bakize ku mafaranga bakagira amafurashi n'amataje yabo akagira ibyumba birimo icuraburindi ry'umwijima bahora bacuriramo ubwiko bwo kwimana amafaranga Imana ireba abo bakire iti uwabaha umwana wanjye Kristo bamugurisha amahanya y'amatindi yitwa makuta icyo cyatumye Yesu atavukira mu mataje kugira ngo amatiko atazamugenda mwikebuke isanga hari abatunzi batunze inka bakaziragira mu mukenke zikegura amabondo zigakama imikerenge ikuzura amata bagahana amata imitima yabo ikera bakagabirana inka n'abageni Imana yabwita umwana wanjye Kristo nagenda avukire muri aba batunzi icyo cyatumye Yesu avukira mu kiraro mu mutima w'abatunzi basaba kuza ngo bamwakire bamuryamisha mu muvure nawe reba umwana w'isumba byose aryamye mu muvure ngo akure bamukamira amata y'inka yera umutima n'umubiri yagiye mu ijuru nta cyaha agira agiye gutaha asiga isezerano nk'abandi bagabo bose ati ntawe uzajya kwa data atanyuzeho ibyo bivuga ngo abatahira twakiriye Yesu mu isi n'ijoro tubereyeho tuzajyaho twisanga icyo gitumye rero mvuga ngo gusaba umugisha ku Mana ku munsi w'amateka Uwiteka nagera ku izina ryawe ntazagucireho urwiteka azaguha imbabazi witahira ijoro atari ibyo wakoze mu isi aje mwerekerwe Imana rw'umuhungu muzira guhungana yotsoka rubanda abana bane bazingabije impungu rw'inkubise amaso amasara bwera asetse amaraso yemwe rasane yose nisiganye inkomere intambara kijya kurangira intambwe ndayikuba umubisha akishabita akishakisha numa kuba cyaruzi ngo barikore ku kigembo ubundi umuhungu ntigegene ndagakubita kagafuruta umurashi wakagana hinguranye impinga nyigeze mu gahinga hinga ndagaharamba ngo u Rwanda rutazahura bageze ngo bahumeke igihugu mbanage kikanyije umupaka murenze intambwe ntambira hakurya y'imahanga ngo iyo mparamba kubitire hirya imfuruti bazihirimbanira b'imahanga abacukuriraga u Rwanda urwobondo bamizamo ifuro abari igitero mbakubitira rwagati babonye nahashinja inkotanyi y'akaga bakiseganya umubisha ajya mu mashira abonye ko narekeye mu ruge ubwo umutaha uruhanga imparamba zimukubitira rwagati umukinzi agize ngo kimwe imbere y'ingabo ndayikubita insimbo zimugwa imbere ngo nagatuza arakanga ntiwashyikiriwe n'akaga ubwo wahuye n'inkotanyi ntabwo kubita icumu rya mbere nkabona wanditse amabere y'umugabo mbonye ko urwaho umutashye nanga kumurasa ko ntaremewe kwica da hariya kuri iyi nkoni yanjye nisuriye mu nka rero rwa rujojo rw'inka rwaje kuziragira nuko da ureke nikwirize imbavu zombi burya mugabo ugenda bamureba amaso ora akagira imanzi Uwiteka guhaza amaboko uzasaze wisaba ntukajye usaba ukiri kuri iyi si ubundi rero abagiye ku meza Bon Appetit Sibi John MC burugumesitiri w'amagambo n'ikaze muraza kunyemerera dushime umutahira mwiza w'umuhanga wuje ubuhanga budashonga muraza kunyemerera none twongera duhuze ibiganza tumuha amashimeshe cyane ariko kandi ukomeze wongere ugwire ugwize ibigwi niyo biguzire kugwabira maze kandi uhore wagura inganzo gasa n'iki Rwanda nakomeza ari ibiganza kugabire akumenyera umutsinda gutsindira umwanzi wo mu kirambi n'umurozi uvukishyanga utubere umuteranyi byahamye mu Rwanda umu